Aleluya. Usa tu akorize sabato kugira ngo kwa abanya sabato wahuze na Kristo. Aleluya. Usa tu akorize mu katolika kuko tya twibira kwa na Kristo ariko niba waramenye Kristo ukaguma muri uwo mujyango kugira ngo umuhungu kabane ku bwa Kristo. Usa tu ayo mwana pe kuko na baye wa uzi buryo kubana na mama gakomeye biha. Uzi kubana na mama gakomeye mu pagani. Abarokore haleluya mama haleluya. Mari bangun di sini.
trojka, če ne pa stvari moraš. Haleluja! Imani wa tredezi. Wapi umisi, kuna mbaralele, chama kuchimuchiza, usiku wa vera, basagawa mpura kukira mtula, sasha mbuka, ali kukajumwa na nacho, usanya mwini kukimurongo. Imani ni itutera, ikorera mwini. Haleluya! Ikaza mwa kushaka, ikaza mwa kumishobora, kushowa imiti, ibyo yo yishimira. Kato yesi chua yo, haleluya! Tulifuza kwa matabaza ya aka, mkoko, aliku wa imibusi, abana b'Imana bakora, urabizi ko abana b'Imana basenga, urabizi ko abana b'Imana bava mu birangaza bitandukanye, hari ibintuzi, ariko ubu bigambirira byagera imbere bikanga, ndagira ngo uzirikane umurongo mu mutima wawe, iyi Imana izakumvira umurimo wayo muri wowe. Haleluya, urasabwa kubinyoterwa, urasabwa kubyifuza, urasabwa gukora uruhare rwawe uko bishoboye, hanyuma ibindi Imana izabikora muri wowe. Haleluya. Ejo rero twaganiraga ku bintu bizimya amatabaza yacu, ndabyibuka nshuti z'Imana, twatsinze ku kintu cyitwa amaganya. Urabizi ko tugomba kwikoreza Yesu kugira ngo tubashe gushoboreza uru rugendo, kugira ngo twe kwitabaza rya kuri Mose rikazima, kuko ibiruho y'iyi ni byinshi, kandi hari igihe umuntu arambikwa akarambarazwa n'ibintu byinshi, yabikubwira nawe ukumva ni ukuri, no kuba akibasha no guterana rimwe mu mwaka ukumva nawe yaragerageje. Murangije nshuti z'Imana, ariko ayo maganya n'iyo miruho ntabwo wagenewe kuzikorera, hari ukuntu ufite ibituma bishoboye kwikorera. Haleluya! Iyo utabimutuye rero imibiri izajya yongera kuzajya bisohoka nko mu giterane, ariko yongera kuryamisha. Amaganya twaraye tuyamuhaye, ibiturusha twaraye tubimuhaye, ibibasha guhinduka n'ibitabasha guhinduka twaraye tubimuhaye. Haleluya! Ngo tubikoreze amaganya yacu yose kuko yita kuri twe. Amen. Twavuze kandi ku kuremererwa cyangwa ivutu, umutima udakeneye Imana. Biruka ko ijambo ry'Imana ritubwira ngo hahirwa abakene mu mutima kuko bazahazwa. Kubera iki? Ni abantu bakeneye Imana. Iyo umuntu yahazwe agasa nk'uwahirwa ibintu bimwe bigasa cyangwa niba umutima urangaye ukuntu ntakenera Imana, biragoye ko umuntu yagira itabaza ryaka, kuko ikitwatsa n'Imana ni n'inyota dufitiye Imana, hanyuma Imana ikatwuzuza. Haleluya! Nyira aha ngaha urugero ushaka mu Imana rungana n'urugero rw'inyota uyifitiye, kandi rukangana no kuba ari yo ushingikirije. Muzarebe intambwe igihe rw'abantu babana n'ubumuga bw'amaguru, hashobora kubagira ubagoye. Uzi impamvu? Hashobora guhagarara ku maguru, hashobora kwibagirwa, kandi ibiro bye byose n'imbaraga zose azishyira kuri iriya mbago, kuko nicyo kintu kimuhagarika. Haleluya! Iyo tugifite rero ibindi byishingikirizo, Imana tuyishaka gake, ariko iyo nziko niyo maguru yanjye, niyo kubaho kwanjye, niyo ntesha byose, nzahaguruka n'iki ntagenda neza, niyo kwishingikiriza kwawe. Murangije nshuti z'Imana, urugero ushaka Imana rero bizangana n'uburyo uyiyaguriyeho, n'uburyo uyihagazeho, n'uburyo uyishingikirijeho. Imana itubwire neza. Haleluya! Icya gatatu cyangwa se ibirangaza byinshi, urabyibuka? Haleluya! Ibirangaza n'ibisindisha bigira imbaraga zikamura umuntu ntiyifuze rwose kuba yakwaka, ntabwo ibintu bidahura, ahora ahuze, ahora arangariye mu bintu bitagira umumaro. Ibyo byose twavugaga ni ibintu bizimya amatabaza yacu. Pawulo yabwiye Timoteyo, niba ngana kubyo tuvugaho uyu munsi mu rwandiko rwe rwa kabiri igice cya kabiri umurongo wa gatatu kugeza ku wa gatanu, yaramubwiye ngo ujyifatanya nanjye kwihanganira imibabaro nk'uko bikwiriye umusirikare mwiza wa Kristo Yesu. Haleluya! Abantu bakijijwe hari igisirikare twiyandikishijeho. None bibiliya y'icyongereza igereka umuntu ukajya gushyira mu bintu by'abasiviliyani, abasiviliyani nyuma ya jenoside nibwo twakunda kuvuga iryo jambo. Abantu bamwe bari abasirikare, abandi twari abasiviliyani. Rero bibiliya ikabwira, ikatubwira, Pawulo abwira Timoteyo ko umuntu wamaze kwiyandikisha muri iki gisirikare, umuntu watangiye urugendo rw'agakiza adakwiriye gukomeza kwishyira mu bintu by'abasiviliyani. Umuntu wumva yifuza ko iyi tembe turiho yakorwa mu buzima bwe, hari ibintu bimwe agomba kuvamo. Murangije nshuti z'Imana, hari ibintu bitagendanye n'ubwami turimo. Haleluya! Ngo ntawe umusirikare kandi ngo yishyire mu by'ubu bugingo, ngo bakinezeje wamwandikira umusirikare, mu yandi magambo ibisindisha abandi barimo n'ibirangaza byose birimo, ntabwo ukwiriye kubibamo byose, ntabwo ukwiriye kuyibibamo by the way. Haleluya! Hari ibintu utagomba kwishyiramo, n'ibiyi topic yo kwifuza ko itabaza ryawe ryaka ko kuri ku mutima wawe. Haleluya! Mana tugire neza. Icyo nifuza ko tuganiraho uyu munsi, Umwuka Wera adufashe rwose, nanjye mfashe, nawe ufashe.
Haleluya. Kirasanzwe usanzwe cyumva ariko nifuza ko cyagize imbaraga mu mutima wawe. Ukaba warafashe kigira imbaraga mu mutima wawe. Amen. Iyo tuvuye mu by'ubusivire, ibi ngibi Pawulo arimo avuga, iyo tutishyize mu by'ubugingo, dutangira kuberaho Kristo. Muranyifashe z'Imana. Abakijijwe ntitukiri abacu ngo twigenge. Gusa ikintu kibabaje, ibihumbi by'abakristo, ibihumbi by'abakristo ntabwo byiteguye kubera mu Kristo. Biri muri Kristo kugira ngo byakire neza y'Imana, kuko irahari ubutabazi bw'Imana, ariko bagenda baba bake abantu bitegura kubera mu Kristo. Mani tugirire ubuntu. Haleluya. Mu rwandiko rwa kabiri rwa Korinto igice cya gatanu umurongo cumi na kane rwa cumi na gatanu basoma ibyanditswe byinshi ariko umwuka wera mfashe. Urwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Abakorinto gatanu cumi na kane ngo urukundo rwa Kristo ruraduhata ngo kuko twemejwe yuko nk'uko umwe yapfiriye bose ariko bose bapfuye ngo kandi yapfiriye bose kugira ngo abariho be gukomeza kubaho ku bwabo ahubwo babeho ku bw'uwo wabapfiriye akagira gute akanabazukira. Haleluya. Byatangiye ahantu haryoshye urukundo rwa Kristo rujya ruraduhata. Ni ukuvuga ngo kubaho ku bwa Kristo ntabwo biterwa n'ikindi kintu ahubwo hari urukundo nasohongeye nakiriye imbabazi zizima urwo rukundo ruraduhata. Haleluya. Hari ibintu bibira muri njyewe bigurumana bituma ntakibayeho ku bwanjye. Murandi basize Imana. Urukundo rwa Kristo ruraduhata kuko amaze kudupfira yapfiriye bose kugira ngo twebwe abariho twebwe abacitse urupfu rw'iteka twe gukomeza kubaho ku bwacu ahubwo yabaye tubeho ku bw'uwo wabapfiriye akanabazukira. Ikintu nifuza gutinda ku nshuti y'Imana kugira ngo itabaza ryawe rizakomeze ryake wariye utariye ryaciyemo ritaciyemo amafaranga yaje ataje wabyaye utabyaye wakigiye wahiriwe wakunzwe intambara zasanga zitaje kugira ngo tuzagire amatabaza yapfa turinde tugera mu mukecu ko turimo turavuga nk'abakobwa. Haleluya. Barinde badushingura nuko dutangira kuberaho Kristo atumuha icyubahiro. Haleluya. Mwibuke ko ariwe udutera gukunda tukaryoherwa akabikora muri twebwe tukabasha kubaho mu buryo yishimye. Muranyibasha z'Imana kuberaho Kristo nasanze bitanga imbaraga umuntu atari afite. Amen. Mu rwandiko rwa mbere rwa Yohana gatatu cumi na gatandatu tujya tunahagereranya na Yohana ubutumwa bwiza gatatu cumi na gatandatu murabizi baravuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka aho guhabwa ubugingo buhoraho. None mu rwandiko rwa mbere rwa Yohana gatatu cumi na gatandatu akavuga ngo iki ni cyo kitumenyesha urukundo icyo ari cyo ni uko Yesu yatanze ubugingo bwe ku bwacu. Natwe ikidukwiriye ni uko twatanga ubugingo bwacu bwa bene Data. Imana ishimwe cyane. Ndabizi ko ibintu bitaryoheye amatwi ariko reka mubwize ukuri birimo umuti. Haleluya. Birimo umuti utuza umuntu hejuru y'amaganya, birimo umuti utuza umuntu hejuru y'imiyaga y'uburyo bwose. Haleluya. Ikitumenyesha urukundo rwa Kristo Yesu yaritanze ku bwacu nta ruhare twabigizemo twarabisigiye kubwo kumwizera. Haleluya. Ngo ariko noneho natwe ikidukwiriye ni uko twatanga ubugingo bwacu bwa bene Data. Umuntu uri mubereho Kristo itabaza rye ntizigere rizima. Ese nuko ibindi zimwe bizaba bidahari bizaba bihari ariko kuko abereho Kristo bizahora birusha imbaraga bigenda kuziga itabaza rye bizahora bimushyiramo umwete n'igihe yumva nka yamenye kandi nk'uko hari urukundo ruduhanga ibintu by'Imana birimo uburyohe. Haleluya. Ababinyotewe tudafite imbaraga ariko byibuza tubyifuze bagira ngo twumve aka kantu twavuze ngo hari ibintu nk'ibihumbi by'abakristo biri ahandi hirya no hino bidafite gahunda na mba yo kubaho ku bwa Kristo birimo birakira imigisha Data atanga bakiri ubugingo buhoraho kandi ubwo duhakana ko tutazabana nabo mu ijuru si ngombwa kindi biba barakiri ubugingo buhoraho tuzabana nabo mu ijuru ariko ntibiteguye mu myaka bafite hano ku isi ntibiteguye kubera ku isi sinzi niba byumvikana ariko twebwe bifuza ko iyi topic ihinduka rero
ariko mu buzima bwacu. Haleluya. Twebwe ababinyotse dushobora ko tudafite n'imbaraga tutanabishoboye, ariko twibuza tubifitiye inyota. Haleluya. Iyo niyo ntambwe y'ingenzi, tubifitiye inyota. Ndashaka ko iminsi isigaje kubaho mbera mu Kristo. Haleluya. Twebwe abafite inyota tudafite imbaraga, ariko byibuza tubyifuza. Imwebwe tugiye kugambira kandi hano kuko twese ariko tumeze hamwe, Mana tugire neza. Haleluya. Hariya hantu twasomye mu rwandiko rwa kabiri, Pawulo yandikiye Timoteyo kabiri umurongo wa gatanu uravuga ngo, kandi iyo umuntu ugatuye kubyara ibi by'uko udakwiye kwishyira mu basiviriya urabyibuka ngo kandi iyo umuntu umurongo wa gatanu uravuga ngo, kandi iyo umuntu ashatse kurushanwa mu mikino ntahabwe ikamba keretse arushanyijwe nk'uko bitegetswe. Haleluya. Abantu barimo basiganwa nk'ibyo umukizamo hagati narangiza hagati kongera nkavamo kongera nkinjira cyangwa nkaba nariyandikishije, ariko sinkurikiza amabwiriza bahawe. Ni ukuri sindi mu bagororerwa uretse kuguha gusa no gutahira. Haleluya. Hanyuma Pawulo abwira umwana wa Timoteyo arimo ngo, kandi umuntu ashaka kurushanwa mu mikino yashaka kubibamo neza, yashaka kuba muri iki gisirikare neza. Haleluya. Ntabwo ahabwa ikamba keretse arushanyijwe nk'uko bitegetswe. Ashobora kuba katajyanye n'umurongo ariko ntakangaka ngo nyumve si nzima. Abantu bafite amatabaza akomeza kwaka bagira uko babaho. Haleluya. Twese twahawe ubuntu bw'Imana kimwe igihe twahindukiraga tugakizwa. Muranyumva si nzima. Yesu yatugiriye imbabazi tutabigize mu ruhare. Umwuka wari umurika n'umwijima w'ubuzima bwacu, twizeye ko Kristo yakoze ku musaraba, turahindukira turakizwa, turababarirwa. Ibyo bintu nta ruhare twabigizemo. Ariko nyuma y'icyo gihe abantu bafite amatabaza yaka, hari ibintu bahuriyeho bagira uko babaho, kandi ubigane nawe itabaza ryerera. Haleluya. Mana yazitugirire neza. Amen. Ndasoma icyanditswe kirekire muri bwo bw'ikintu tuvugaho uyu munsi ngo kuberaho Kristo. Ndasoma icyanditswe cyo mu rwandiko rwa Abakorinto igice cya cyenda umurongo cumi n'icyenda kugeza kuri makumyabiri na gatatu. Reka tugendane. Amen. Twigire kuri uyu mugabo w'Imana Pawulo. Ese Pawulo yari itabaza ryaka cyangwa ryaza? Yari itabaza ryaka. Ari na sasa. Aravuga ngo amaze kumera nk'isuka he ku gicaniro. Igihe cye cyo kugenda cyari kiyegereje. Yarwanye intambara nziza. Yarinze ibyo kwizera. Asigaye yicaye ku ikamba ry'ubugingo. Haleluya! Yahera ku isi yose ku gukora byose. Mana yacu ishimwe. Muri urwo rwandiko yanditse itorero ry'i Korinto mu gice cya cyenda umurongo wa makumyabiri na gatatu kugeza kuri makumyabiri na karindwi. Mwuka wera akore ku mutima wawe, akore ku maso yawe, aguhe inyota y'ibi bintu. Kuva uyu munsi bagore beza b'i Rwanda ko twarimbije, bakobwa beza tubereho Kristo. Nongera kubwira ngo kuberaho Kristo si uguhagarara hano ku gatuti, ahubwo ubuzima bwanjye aho buri bwose babereho Kristo, bavandimwe Kristo, banitabaza ryaka kuko namurikiwe n'umucyo uruta iyindi. Haleluya. Reka dusome ku murongo wa cumi n'icyenda ngo, nubwo kuri bose ndi uw'umudendezo n'umudendezo ufite freedom nakabaye mbaho kuko nshaka bitari byiza, ariko ufite umudendezo. Haleluya. Ngo nubwo kuri bose ndi uw'umudendezo nihinduye imbata ya bose kugira ngo ndusheho kunguka benshi. Pawulo afite umudendezo ariko ahisemo kwihindura imbata. Haleluya. Yemera kuba imbata atari ikindi, yemera gusa nk'aho agengwa. Imbata iragengwa, igira ijambo barayitegeka. Bene baba mu buzima bwe yaraburekuye, yemera kuba imbata ya Kristo. Abikorera iki? Kugira ngo arusheho kunguka benshi. Haleluya. Ese hari umugambi uranga, hari umukobwa uranga ugambiriye kunguka benshi, ugambiriye guhuza abantu n'umwami wicaye mu rugo rwe wenda murimo n'abadakijijwe, ariko akavuga ati ufite umurimo muri uru rugo kugeza igihe abantu bose nzabahuriza n'umwami. Wavutse mu muryango udakijijwe, uri umukobwa mutoya, ababyeyi ntibazi Imana, ariko se wakomera gusa nk'ugengwa, gusa nk'utakaza uburenganzira ariko yewe biri mu bikunda ariko niko kuri, gusa nk'utakaza ijambo, gusa nk'aho uri umuswa kandi utari we. Turaza kubibona. Ariko ubikorera iki? Kugira ngo uhuze abantu n'Imana, babwire si nzima. Ntabwo Yesu azongera kugendagenda muri iyi mihanda, afite wowe, afite njyewe. Haleluya. Umugabo w'umuhanga w'umunyabwenge Pawulo yemeye kumera nk'aho abaye imbata,